muri ribo bambajije kubera iki ntitabye telefone ndababwira nti nimwebwe mwatubujije kuja twitaba telefone z'abantu bari bo bose baduhamagaye tutaziranye nabo kuko rwose jewe Rashid niyo wanje niba nzavuga imbere y'Imana ibintu ko bindimo nuko biri nuko byagenze imbere y'umuntu si niho natinya nabwiye nti mwakoze ikosa bambwiye bati kubyerekeranye na genocide nuko reho kuko leta iri kubyigaho kandi iri kubireba bambwira nibindi nibindi arambwira ati nta wakubujije kwisanzura n'utisanzura nabwo ni ikindi kibazo ariko kwisanzura kwanje mbese reka mbe nk'ururimi ruri hagati y'amenyo nta wankubise uretse mu magambo nyine hari harimo umugabo mbese ndasaba leta ko nawe ubwe yoroshye yari amagambo mbese nyine akazi nagize amahirwe ko hari hari undi ku ruhande umeze neza mbese wagira ngo ni Rashid cyangwa ni umuvandimwe we ariko uwo wundi yarambresheje brese urukumva brese kubabaza gukomeretsa yarankomerekeje wa mugabo we niba nzanagaruka muri ribu akaba ari wowe nsangaho nyine nzaba mbabaye ndabona abanyarwanda twarahombye gufata ministeri ukayihuriya mugabo n'amagambo yigeze kuvuga hagiye kuzavuka ikibazo kuri Hakuzimana Rashid warusanzwe yisanzura akaba yahawe imipaka niwe wambwiye ngo nimpageze ngo ngo nicara hasi ubwira uramuzi njyewe nicare hasi ngwicara nabwira nabyuzire uretse turabireba hagiye kuba sikandari hano mu murenge nkwereke ibyo bidashoboka abarundi burya baturusha gukunda ururimi rwabo iradiyo bazi yariyo ni insamirizi sinsamirizi kuko twicaye ahangaha ya komisiyo bashyizeho ngo y'ururimi n'umuco imaze iki ko batarakurikirana wa mugore wo mu buyobozi bw'umujyi wa Kigali wavuze ngo abantu bamugaye mu mujyi wa Kigali ni umwanda Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mbavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane uko mutubwira ko mudukunda natwe niko tubakunda niyo mutabitubwira twebwe dukora ibi ngibi kubera ko tubikunze by'ubwabyo turabikunze kubikora ariko tunakunze nabo tubiha kuko tuzanamo ibibazo abantu bakwiye kwicara bakaganiraho bigakemuka ubwo rero wifuriza abantu ko ibibazo bafite bikemuka ntagaruka ububanze ntagaruka tubanze turabakunda rero hanyuma dushimire cyane namwe mutuye ibitekerezo byanyu mu biganiro byose ndimo nkora ndimo kubakangurira kugira ngo mujye mutanga ibitekerezo byubaka kugira ngo mubashe kubakana mushyigikirane burya abahanga bavuze yuko yo ufite ibitekerezo byiza uri mu nzira nziza yo gutera imbere uko niko kuri niko abahanga babivuze kandi namwe ni mu biramu muzasanga ari byo hanyuma mutanga ibitekerezo muri comment byiza byumvikana dukosore mu byo twakoze bitari byo kandi turabibona hari byo mujya mukora mbonereho no kubabwira yuko mu kiganiro duherutse gukora ubwo nari kumwe na Rashid hari ahantu nakoze mikosa njyewe ku ruhande rwanjye kuko nk'umunyamakuru ntago nakoze icyo bita fact checking kubanza ku checking se umuntu ngiye kuvuga koko imirimo mvuze yarayikoze iyo ugiye kuri Wikipedia usanga Dr. Jean Damascene Bizimana ubu ni ministri w'umwe bw'abanyarwanda n'uburere mbonera igihugu usanga hari aho bavuga ko yabaye mu kanama karoni ariko nundi bitiranwa siwe kugira ngo bisobanuke neza nundi bitiranwa siwe iyo ugiye kuri Wikipedia n'ubu ngo bafite Wikipedia bajyeho bandikemo Dr. Jean Damascene na Bizimana murasanga iyo titire uwo nguwo uriho yarayibonye yarabaye ngo yahagarariye u Rwanda muri UN bakanavuga ko ngo yabaye mu kanama k'umutekano muri UN ariko suriya so ubwo rero byumvikane neza kandi ni byiza na umuntu wese arangwa n'amakosa cyane cyane umuntu ukora kuba umuntu yakwibeshya ni ibintu biri normali ubundi umuntu muzima wese agomba kurangwa n'ibyo bintu agomba kurangwa n'amakosa agomba kurangwa no kwibeshya ubiramutse bitabaho ntago waba uri normali nako nagira amanze mereho mbere yuko tuganira na Rashid umunyepolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi wenda akaba ariko mbivuga ariko nawe yarabitwemereye ku ruhande rumwe ati ndabyemera urundi simbyemera ni byiza kuba wabona ibintu kimwe n'abandi ibyo nta wabikugayira ariko nuko utabona ikintu kimwe n'undi nabyo ntabwo umuntu akwiye kubigayira undi ahubwo bakwiye kubyubahanira so rero tujye kuganira ariko nyuma yuko uhamagajwe kuri RIB kugira ngo witabe ntabwo bamenyeshaga ibyo ukurikiranyweho cyangwa se ukekwaho ibyo bari bukubazeho ariko nibyo ugiye kutubwira ariko mbere yaho ngaho nagira ngo abantu banze bumve n'ijwi ryawe bumve ko ari wowe neza hari abantu bameze nka ba Tomu
umwe wo muri bibiliya kuba yemera narimbo ndabanza subuze kwanza bareba umubavu TV cyuti zanje mwakunze ibiganiro byanje ndashima cyane cyane abantu bambaye inyuma niba nje ntaramushima kuri Rashid TV nukubera ko hari impamvu ariko ndashima cyane sinzi niba hari uzabimbaza wenda ngo nabwo nkoze ikosa ndashima cyane uwitwa Matata Joseph wa mugabo we ntago nari inkuzi ariko nakubonye ku kinyamakuru niba ari inkingi bagutumiye uri kuvuga ibyanjye biriya ni ibintu biba byagiye ku isi ari uwandeba nabi n'uwandeba neza nagenda arabibona kandi bari ibintu byagiye ku isi gusa nje naragushimye buriya ira intare ipusi iramutse yafashe nk'urukwavu intare ikaza cyangwa se wenda rakaniye kugereranya mu buryo bw'inyamaswa aho gwe mvuge ngo kuba nari nagiye muri ribu abantu bumva ko ngiye muri ribu kandi ari ahantu hingorane abantu bagahaguruka hirya no hino barimo na Matata Joseph wandikiye ribu ndatekereza ko ribu ibaruwa yayigezeho kuko njewe yayingejejeho kandi avuga muri yo baruwa ko nanjye abimenyesheje mu byukuri wowe n'abantu bawe kuba mwaraharaniye ko nubwo nta bo amasengesho yanyu n'ubusabe bwanyu n'iri ya baruwa yanyu biri mu bimwe mu bishoboka ko byagize impamvu yo kugira ngo nsohoke hari ahantu amahoro ariko ntago ndavuga ku byerekeranye wenda n'urugendo rwanje muri ribu gusa nanjye mfatiyeho kugira ngo nsuhuze cyane cyane Matata Joseph nabayobora kiriya kinyamakuru avugiraho cyangwa yavugiyeho bamutumiye cyangwa yasabye ubutumire ngashimira aha ngaha ngira ngo ndashimira cyane Imana ngashimira na Leta muraza kubisanga mu kiganiro kiri kuri Rashid TV ariko nanone gwa rugusuhuza ndasuhuza hari umudamu w'inshuti yanje atari ubucuti bindi ubwo inshuti nk'umuntu witwa Flora hari muri Canada ndagusuhuje ndasuhuza ndetse yewe na padri na Imana ndagusuhuje mu byukuri ibintu ubuvuga ntaga ni ngombwa ngo mpamanye nawe ariko ndagusuhuje kuko nawe wansuhuje abantu niba babandi baje kuneka baperereza mumenye ko padri na Imana yansuhuje nanje ndagusuhuje padri na Imana ku mugaragaro kuba ufite ukubona ibintu iburyo nabandi babibona ibumoso cyangwa wowe ubibona ibumoso abandi babibona iburyo gusa kuba aragize ubushake bwo gufata amayinite yawe ukansuhuza nanje ndagusuhuje ariko ntago duhamanya urabizi ni duhamanya Rashidi ni Rashidi na Nahimana Thomas ni Nahimana hanyuma ndasuhuza nanone ministre bahaye kuyobora bashize muri guverinoma ari mushasha bakamuha kuyobora ministeri y'ubumwe n'uburere mboneragihugu by'u Rwanda nubwo bitangu nje batari bo murongo mbona byari kugendamo nawe ndagusuhuje ndatekereza ko iyo abantu bakunyujije mu kayungirizo ukabona ntuciyemo nibwo ubona ko hari ibikwiye nawe ushobora kubura kubona ko waciye mu kayungirizo nyuma y'ibiri kuvugwaho naza kubivugaho nanje ariko iriya ministeri kuba bayiguhaye ndabwigusuhuje ni grade wazamutse birashoboka ko umuntu ashobora kujiba uburyo cyangwa akajiba umoso umuntu ni uyobora imiterere ye n'ukuntu ateye wagira amahirwe ukera imbuto byaba ibyago byabiha zikaba imbuto ziboze ibintu wari ushinzwe bikanga hanyuma ndasuhuza nanone abakunzi ba Umubavu TV ngasuhuza cyane cyane Cyuma Hassan Dieudonné mu byukuri yarantunguye mbona mu rugo ngopa yambaye n'abandi banyamakuru bari barisingiye kubavuga hano ariko Cyuma Hassan Dieudonné wa Ishema TV ndagushimye cyane uburyo wankurikiranye kuri wowe ni nkaho twakitwa ari kwinjirana muri ribu ukareba ko bari kumbaza ariko ntago byari gushoboka gusa uri umuntu w'umugabo ngashimana none abanyamakuru mwese mwambaye hafi Popote TV Megapex TV umubavu wose nakwirirwa mwuvuga mbibona muri views mugaragaza abantu bamaze kugera ku 100,000 ku kiganiro twakoranye cya mbere ndongera rero nsuhuza abantu bakunda amahoro abantu bakunda koroherana nyiri Umubavu TV aravuze ati kuba watekereza ibi undagatekereza ibi ntago dukwiriye kubipfa ngereranyije mu magambo yavuze ariko kwari ugusuhuza ubwo rero hasigaye mbo mu kiganiro muri bugisanga kuri Rashid TV cy'urugendo rwanje ntago ndi bugikunkumurira hano hose ariko nk'umunyamakuru kandi umunyarwanda yifuje ko ngandirira n'ubundi abakunzi ba Umubavu TV babwira uko byagenze ariko byimbitse muri bugisange kuri Rashid TV. Wenda tutarajya mu bindi byinshi reka ubanze tubwire ikintu byagenze kuko
convocations zari zimaje kuba eshatu ndetse yakiyongeraho nuko wahamagaye kuri telefone kandi ngira ngo umuvugizi wa RIB Dr. Thierry Murangira yari hatangaje ko bishoboka ko umuntu ashobora kuhamagarwa kuri telefone byumvikana ko bashimangiye kuri ya call yabo kuri aho wahamagawe byari bari bo byaje kugenda bite ubo ugezeyo ese ntago bakubwiye ko wasuzuguye RIB ngo wanga kuyitaba bo ni byumaze kuvuga uti nta muntu udakosa umuntu wese ukora arakosa ariko muri RIB bambajije kubera iki ntitabye telefone ndababwira nti ni mwebwe mwatubujije kuja twitaba telefone z'abantu bari bo bose baduhamagaye tutaziranye nabo kandi umuntu wampamagaye kuri telefone uretse kumbwira ngo ni muri RIB headquarter ariko ntiyambwiye izina rye noneho ndirebye naje muri telefone mbona sindi kuribona ndababwira nti iyo niyo impamvu ya mbere impamvu ya kabiri nuko mwanditse convocation idasobanutse kuko rwose jewe Rashid niyo wancira niba nzavuga imbere y'Imana ibintu ko bindimo nuko biri nuko byagenze imbere y'umuntu si niho natinya nabwiye ni mwakoze ikosa ibi niyo yo convocation nari kuyitaba kubera ko nyine namwe mwakoze ikosa hano mu biro kandi nkuko umunyamakuru wa Umubavu TV amaze kubivuga nta muntu udakosa uri umuntu udakosa n'udakora kandi udakora abahera abameze nk'uwapfuye uriya mu muryango ugize umwana wabyaye mu bana babyaye ukabona umwana araho ngaho ntuje umukabura ngo ugire gute uzibaze uyu mwana ashobora kuba afite ikibazo hanyuma bati kuki noneho ya kabiri utayitabye nani uko byakose se ubundi hari kiye kibazo ubusikonje ngaho noneho turebe ukuntu biri bugende none ko vutu uzitabe convocation nkayibona ku mugoroba ngo uzitabeje mu gitondo sinagombaga gushaka avoka bati sinone bati noneho rero ya gatatu wayitabye none se ko nibyo watekereje atari byo biri bubi nabambere yabagabo beza njembe sinaratunguye mu bintu byantunguye muri politike ubu ngubu iriho kuri nje sinzi wenda kubandi ndasaba Imana kuko byagenze kuri nje bigenda no kubandi ariko barambwiye bati se rero ntago tugiye gufata amakaramu ngo twandike rwo tugiye kuganira tukwereke ko mu byo wavuze no mu byo wigeze kwandika tubinyujije mu kayunguruzo ki mu nderwa bavuze ngo nderwa mu nderwa mu yitegeko twasanga harimo ibyaha mu byukuri kuri zo convocation nico nababwiye kandi ibyo nababwiye birumvikana nta n'umuntu utabyumva nabo ubwabo barabyumvise gusa baravuga bati nta makaramu tugiye gufata n'impapuro ahubwo tugiye kuganira wari ugiye witeze yuko muri buze kugira ibiganiro byerekeza ku byo wari waratangaje inshuti zanjye jewe ntago narinzi ikintu mpamagariwe yewe na metre wanje nari namuhaye documents yendanye na kampani y'abazunguzayi kuko nahagurukiye kuba hamakubarengera nyuma yuko era Theodosia yayiciwe muri gare ya Nyabugogo nabuze n'umuntu bazira bari baziranye ngo ngerageze kwegera abana be ngerageze si kwegera n'umugore we menya makuru ntacho namumarira kindi kuko nanje ntambaraga ariko amasengesho mwankoreye yakoze akazi hari mu biro bya RIB kuko nasanze Imana yaraborohereje nanje kuba nabona uwera Theodosia n'abana yasize n'umugabo we n'umuryango we nkaba nabashirira amasengesho kinteyifa rero nayo nateguye dosiye ngira ngo wenda n'iby'abazunguzayi kuko nigeze kwandikira meya wa Nyarugenge ngabe nziza Yemi musaba ngo niyegure yaratsimbaraye na hano ndi ku Mubavu TV kuba agitsimbaraye ngo yambura abazunguzayi ibiryo akaja kubimena ngo ubundi ngo byaba ari ibitabura ngo akabigumisha muri leta niba kibitsimbarayeho nzakomeza mvuge ngo niyegure njyewe nagiye aribyo niteguye ngezemo rero batangiye kumbwira baravuga ati nibyerekeranye n'ibiganiro wagiye utanga ku ma YouTube channel atandukanye no kuyawe nibyo tugiye kukubwiraho barabimbwira ko nuja kuri Rashid TV urabisangaho ntabwo byose nabivuga hano byaba ari ukuduhura intuza ariko twaraganiriye kuva saa tatu kugera saa saba baje mu kwiherero natwe badushyira mu mwiherero bagira uko ba wenda bafite uko bari bicaye niba ari bwabo ikoranabuhanga buhangarira hari niyo mpamvu nshima leta kuko ntago ari bo uko nababonye baba bari ku matelefone buri kanya igihugu mbese kukiyobora nyine ni ngombwa dukanura amaso kuko igihugu cyacu cyagize amateka mabi nta munyarwanda utabizi reba aho ba isi yavuze ngo nta yindi jenoside izongera kuba ikaba mu Rwanda jewe rero bagiye kwiherera ariko mbese bambwiye bati kubyerekeranye na jenoside ntukoreho kuko leta iri kubyigaho kandi iri kubireba bambwira n'ibindi rimwe na rimwe atari ngombwa ngo mvuge hano
iyo genocide rero mbese ni tuma arikumvikana ko hari ibintu bakubujije kuvuga barambiye bati ibi ngibi wa nta muntu kubujije kuvuga uracyafite uburenganzira bwo kwisanzura nkuko itegeko nshingarira ibiduha natwe hano dufite uburenganzira bwo kwisanzura ariko ubwisanzure bwawe ushobora kurengerera ukagwa mu cyaha ati rero nk'umuntu nawe usobanukiwe kuko avoka wanje nawe yabansobanuriye uwe ndiwe basanga nerabaye na professeur koko mu masegonderi basanga ndumuntu ujijutse ravuga ati nk'umuntu ujijutse nawe genda neza hato utazagonga icyaha ugasanga turagufashe nk'abagenza cyaha tukagushira ubushinja cyaha ukava mu bana bawe ukava ku mugore kandi bitari ngombwa bityo twanzura birangira bavuga bati twari ko kugira ngo tuganire tukugira inama none turashoje hasigaye itahire wenda ntuze kutubwira ibyo bakubujije kuvuga ariko byibuze utubwire ibintu basanze waravuze bishobora kubicyaha kugira wenda ngo nabandi babyirinde nabagenzi banje mu kwisanzura babyirinde bo ariko umuntu urukureba mu Bavu TV afite impungenge yo kuvuga ati byarabimubujije nongeye nonarongeye arabivuze ndi kuvuga ibyo wavuze bakubuje bakubwiye ko bya bitari ngombwa do hari nko kubana ravuze ko oya ariko reka ne kubisubiramo kubera ko naravuze ka yemenye ari ni kwa Prima TV ngo nagwa hanuka hejuru unyerera witure hasi ngo hitusubirayo urabanza ugatunyagurika reka umubavu TV n'inshuti zayo muwe mumpaye akanya mwihangane ntabwo nagaragara ko baguteye ubwoba barashe oya nta bankubise nta banteye ubwoba ariko ntago aho kugira ngo Aimable Karasira mugenzi wanje ntago twari tuziranye ntago uretse kumubona kuri YouTube channel ariko ntago nshaka ko muwe muretse gatoya sibyo nyine bari kungurikira ubu ngubu kino kiganiro bazakireba ariko babone ko nibura ibyo bambwiye nanje nabitinye ntago bambujije kwisanzura ariko hari ibyo bambwiye bavuga bati nkaha ngaha hari micaha nkaha hari micaha tubikoze micaha nonaha dufite ububasha bwo kugufunga ukaja kuburana ukabuvuye mu bana bawe rero kubera ko kandi araga nubwo banabugira se teho ubu ngubu je iporari he Ariko yarapfuye nyine biyo yarapfuye nyine nezi naguye muri gereza ntiyanyuze muri ribu akaja mu bushinja cyakaja muri gereza aba icutize umwana nawe mfite umwana umuko imfura yanje afite n'indirimbo z'uburaperi yahanze kubera Jay Polly navuye muri gereza avuga ati Jay Polly ni umuhanga ati yari yanatsinze atabyageze ubwo bamwiba muri gumaguma abaturage batera abapolisi amabuye ati nanje muguririkaye afite indirimbo natashe mu rugo kuko uziko Jay Polly yapfuye ndi bwikitabe ribejo nino umwana wanje kubera ko hari ahantu abanyine ndi kugenda mukuza kugira ngo yige kwibana nkejo haho mvuye kuri ribu nasanze yicaye mu byari bimuhungabanyije ni njewe na Jay Polly nina si bunongere ngo reho njaho Jay Polly yarari reka tugenze gakeya nyine hariho kuba nagira inama abantu wati nawe niba uri kwisanzura wirinde kuri iki nicyo bambwiyeho ariko turacyari kumwe n'umubavu reka mbanze ndebe ukuntu bari bwakire kino kiganiro kuko bambwiye ko tuzakomeza kubana ndebe ukuntu bari bwakire kino kiganiro nibata bashobora no kumbwira kuko ntashe hari umumama wangezeho aravuga ati wenda ubibagiye kugira ko nta ukubujije tutakubujije kwisanzura ariko ukomeze wisanzure n'utisanzura nabwo ni ikibazo wakugezeho n'uwo muri ribu oya ni umudamu igihugu kiyewe mu buryo bwinshi ni umudamu w'umusivile gutya ari kubona ko ari umuntu uri mu modoka imeze neza arambwira ati nta wakubujije kwisanzura n'utisanzura nabwo ni ikindi kibazo ariko kwisanzura kwanje mbese reka mbe nkuru ururimi ruri hagati y'amenyo ugiye hirya amenyo yaruka canga ariko reka mbese tubanze turebe imishyikirano gusa yagenze neza abanyarwanda kandi ntabwo bangiriye nabi ntawa nkubise uretse mu magambo nyine hari harimo umugabo mbese ndasaba leta ko nawe ubwe yoroshye yari amagambo mbese nyine akazi weho ko wayagenzuye wayabonyemo hari amakosa yabonyemo se ntiyakubwiraga ibyo wakoze twituguranye akicaraho nari nicaye nambwira nuva rero nawe nakubwira ntago ndakubwira nk'ibyo wambwiye ahubwo reka nkubwire nkamwereka uko muri njye numva biteye ariko mbese nagize amahirwe ko hari undi ku ruhande umeze neza mbese wagira ngo ni Rashid cyangwa ni umuvandimwe we ariko uwo wundi rwose ahari azareba kino kiganiro warambabaje mugabo mbwa y'amagambo mbese akomeye
wabonaga byerekeza hehe nubwo uvuga uti hari umuntu unyuma waje arambira ati wisanzure ugire ariko hari ibyo byanze bikunze bakubujije kuvuga yego kandi wari wavuze nubwo wenda tutabivuze uyu munsi tuzabivuga ikindi gihe kandi abanyarwanda badukurikira bo ntacyo reka tubabikire ikindi gihe ariko sinumva nubundi ikindi gihe impamvu tuzabigarukaho kandi barabikubujije oya nta ni bwa bwigengesere sinzi niba ari wowe wambajije niba ari Karine Jabo ngo nyuma yaho uvuye muri gereza wavanye miri hesomo yani no kugenda ku isomo navanyemo no kugenda nubwigengesere biriya nari nakoze ibiganiro byose natanze nari mfite muri je w'imbaduko y'umutima yo kumva ko nta muntu ukwiriye kugenda mu gihugu ari kwikanga ari kugenda areba hasi afite ipfunwe kandi igihugu twarisanze twarakiremeweho rero biriya nahuye biriya biganiro byose natanze numvaga muri nje ndi kubaka kandi n'ubu numva nshaka kubaka gusa wo muri bo muri ribo banyeretse ko hashobora kugaragara mu icyaha nkuko wabivuze utangira ikiganiro muri iyi muntu wese ukora arakosa nabo ubwabo barakosheje kumpamagara kuri ribu ngo nitabe kuri telefone ntumbwire uwo uriwe ukongera ukampamagara ngo uzitabe kuri ya mbere ukavuga ngo ibaruwa yanditswe kuri 31 nayo ni amakosa ahubwo icyo navuze ku navuze mvuyeyo nuko ubundi abantu dukwiriye koroherana gusa nyine nagize amahirwe mbona mvuyeyo kandi ibyo bampayeho gasopo nanje ndagerageza kuyirinda uko nshoboye n'abandi bazabivuge cyangwa se n'abandi bazabivuga ubwo none bahamagara bakabaha gasopo nabo bafite uko bazitwara ariko muhumure ibiganiro byanje kuri politike n'ubu ngubu wenda sinzi niri buri bubimbazeho kuko ya ministeri nari nayisabye ariko n'ubu ngubu ndafite ibyo ndi buvuge n'ubu ibiganiro biracyahari ku byerekeranye n'imiyoborere y'igihugu ariko barambiye batanu igihugu kiri kuhakora hitondere aha ngaha n'ubundi waradukanguye ari leta irabibona ariko hihorere nanjye rero kubera ko bambiye ngo hihorere ntago n'ubundi niba naravuze nti wenda bo hari gihe wenda ari kisa nabyo ko mu bitekerezo byanjye ndavuga ni inzego z'umutekano zitazwi niziveho icyo cyo ntago bakimbujije ariko umwe muri bo yarambwiye ati ngicyo kintu leta iri kugikoraho icyo nta kibazo leta iri kugikoraho nanone ibindi bitekerezo watanze byo mishinga ya igihugu cyakora igateza abanyarwanda imbere gukomerezaho ariko aha oya aho ngaho rero wituma mpavuga kuko hari umugabo wanteye ubwoba ntabwo yanteye ubwoba ngo wenda ntunze imbunda cyangwa se anyeretse inkoni wowe ntabwo ari no mu bitekerezo yambwiye nabi njyewe ntabwo nza nca ku ruhande uriya mugabo yarambabaje nawe abirebe warambabaje wa mugabo we hanyuma wenda reka tugaruke kuri icyo kintu hari ubwo iyo dukora nk'ibiganiro nkatwe bamwe mu bantu badushinja kubogama kandi ubundi mu banyamakuru tudakwiye kubikora ariko ibyo bisa bijya gusa nk'abapolisi abasirikare abagenzacyaha izo ni inzego zitagomba kugira ahantu zibogamira iyo urebye mu kukubaza ntabwo wigeze ubonamo gusa nk'aho nko kukubogama bitari ukugenza icyaha gusa ahubwo hari ibitekerezo bishobora gushyigikirwa wenda nk'urugero ugasanga wenda niba umuntu ajya kuri Twitter agatuka abantu ukavuga ati abantu nk'ibigarasha ni ibiki wumvishije bafite gahunda wenda yo gukurikirana n'abo bantu cyangwa se uba ubona harimo no kubogama nakubwiza ukuri ko harimo kubogama kuko kumva kuri ya mugabo numva ntashaka no kuzongera kuvuga izina rye nabonye n'abandi bayobozi batangiye kumureba nabi njye ntago ndi umupfumu ndi umusesenguzi mugende kuri Twitter murebe ngira ngo ntabwo ari buyisibe murebe Twitter y'umuyobozi wa komisiyo y'umwe n'ubwiyunge Fidel Ndayisaba ari kuvuga ku magambo y'uwo mugabo ntashaka kuvuga yayakunze hari undi watanzeho igitekerezo akora icyo bita like kuri YouTube kuri Twitter ariko nawe hari Twitter nakoze wenda ukizanyemo katukivugaho hari Twitter nanditse nanjye mushimira kuba yagaragaje ko adashyigikiye uwatangiye hejuru atukana ari uwo nguwo harusa nk'aho wari ugiye gukomozaho
ariko uwo wundi watanze igitekerezo bigaragaza ko yamukunze nyine we yamubwiye ati mbona utari muzima nawe bazagende bagupime mugende kuri twita murabibona nawe bazagende bagupime mbona warangiritse mu bese y'amagambo nawe yo kumubwira uko nawe muri we amubona none wa Fidele ndayisaba wahoza yobora umujyi wa Kigali ubu nuyobora komisiyo y'umwe n'ubwiyunge ashiraho like ashiraho nakantu kumutima ubwo yugize like ubundi gahita kaza bakubwira bivuga ngo ayo magambo uwo mugabo yohereje kuri uwo mu nyabigambo bipfuye amukebura amubwira ati nawe bazaje kugupima Fidele ndayisaba yashizeho like nakantu kumutima bivuga ngo nanje nigeze vuga ngo bazaje kumupima ubwo tubaye batatu ari njewe wabivuze mbere hari umugabo wamubwiye ati ndabona utari muzima hari na Fidele ndayisaba komiperiza wa komisiyo y'umwe n'ubwiyunge nyine yashizeho n'umutima ati ndabikunze urumva gusa nyuma muri Twitter yanditse asubiza ibyo navuze yavuze yuko adashobora gushyigikira umuntu uwo ari we wese wabwira undi karwaye mu mutwe n'undi wakoresha amagambo atari meza avuga ko abo bantu atabashyigikira icyo ashyigikiye ari uko abantu baganira mu bworoherane mu bitekerezo boroherana ngo nibyo uriya mugabo ntashaka no kuvuga izina rye nawe yiyumve wa mugabo bazagende bamupeme ibyo warumbajije muri Libu rero arumva mbese Imana yanshize ari muri Libu Imana aho nari nicaye hari mu bukonje no mu bushyushye gusa Imana ishimwe nuko ubushyuhe bwiza bwarushije ubukonje kumwe yarambresheje brese urukumva brese kubabaza gukomeretsa yarankomerekeje wa mugabo we niba nzanagaruka muri Libu akaba ari wowe nsangaho nyine nzaba mbabaye ariko undi mugabo bari kumwe ku Rwanda ariko bishoboka ko wenda ryo systeme bari bateguye filozofikuma basanga nanje wenda hari ukuntu mu mutwe hari ibyuzuyemo ngerageza kubitwaraho neza nta byarangiye neza kuko njye iyo ntangiye kukubona mu bugome bya ubugome pratique cyangwa physique cyangwa psychologique aba akunze wayo nabonye benshi ari abanyabwenge mpita noneho mbona ko wowe ufite ikibazo watangiye kugira ikibazo mpita mvuga ntawo ubu ngubu rero ni ukumworosha kugira ngo ndebe ko namu ringanyiza ibintu bimurimo mbona bitari bidakwiye birangire kuko umugabo simuzi kwari ubwa mbere mbuye nawe kuva navuka kwari ubwa mbere mubonye ariko amagambo undi mugenzi we arambwira ati Rashidi urabona ko abana bawe baragukeneye umugore wawe aragukeneye aranyurura njyewe rero neza irangiyohera kuruta ibindi ubwo bya bindi ngahita mbyibagirwa basi ariko muri make habayeho kubogama kuko uwo nguwo wari wahawe amagambo menshi yo kumbwira ntabwo yambwiye amagambo meza kandi pe niba azanangarura akamfunga ntabwo yambwiye amagambo meza hanyuma Rashi wenda tugarutse tuvuye kuri urwo rugendo wagize aho ngaho birumvikana ko nyine hari ibyo bakubwiye bati ibintu uzajya ubivugaho ariko ukomeze wisanzure ubwo tuzakomeza kugenda tubibona mu biganiro nubwo utanabitweruriye neza ibyo byuzareka kuvugaho tuzahita tubimenya hanyuma reka tujye kuri ministeri rero wigeze gusaba uravuga uti ministeri niba yimpengewe bose nyerera imbuto ndabona nabishobora bayihaye Dr. Jean Damascene Bizimana wahoze ayobora CNRJ komisiyo y'umwe n'ubwiyunge komisiyo yo kurwanya genocide yanabaye n'umusenateri umuneke ishinga amategeko umutwe wa sena kuri ubu ngubu rero ni minisitiri wabyakiriwe ute nubwo twabikomoje ariko noneho nyuma yaho wagize umwanya wo kubitekerezaho no kubireba neza ubona bimeze bite ukurikije uriya mugabo kumunsi mbo ndizera ko ikiganiro wenda urakigira kigufi wenda kinari kibanzirize wenda ikibazo cya nyuma cyangwa se wenda kibi cya nyuma iriya minisiteri ngiye kuba nari nayisabye ni uburenganzira bwanje kandi jewe ndumva nshaka gukorera igihugu yego naje nkikorera nkabaho kuko iyo ugiye hariya ugiye guhabwa umushahara kimwe icya kabiri ugiye kwerera igihugu imbuto ugiye gushyiraho gahunda za leta kugira ngo igihugu kirusheho kugira umuyobore mwiza hanyuma nari nabisabye rero numva mfite ubushake ndetse n'ubushobozi bwo gukora ariko noneho abategetsi b'igihugu bayihaye uriya ku giti cyanje bakoze inshingano zabo zo gufata ministeri bakayihuye iyobora nibyo nakazi barimo bakora kandi ntagarako bari kwikorera nakazi bari gukorera igihugu nakazi bari gukorera abanyarwanda ndetse n'inshuti z'u Rwanda n'igihugu n'isi yose ariko
kubwanje nka Hakuzimana Rashid ndabona abanyarwanda twarahombye gufata ministere ukayihuriya mugabo n'amagambo yigeze kuvuga buriya yirimo witegura kujya muri politike ukwiriye gusa naho uri gukora fondation ugakreya pepiniere ugakora mbese kuri we hari nk'amagambo yavuze akukomerekeje ntabwo ndi buyasubire murambabarira ariko akiri ataraba ministre ugiye mu mateka ye usanga hari amagambo yagiye avuga atari meza ari abanyarwanda benshi badashobora kuja gukomanga kuri ribiriya biro kubera ko ari we wicayemo hari amagambo y'ubu imani mbabarira ko navuga ngo y'ubuheza nguni yagiye amusohokamo ntago nayasubiramo hano abantu bose mugende muyarebe mukurikira ama audio ye n'amagambo yagiye avuga umuntu udashira imani imbere akavuga ngo tubanze dushimire FPR imbere yo gusenga rimwe na rimwe uzasanga nk'abantu baje kumana cyane cyangwa abantu abanaba ku rwego rw'igihugu singiye kubivuga yarabivuze ubwe usanga hari abantu bazatinya kujya gukomanga hari ahantu kandi jewe urabizi ko hari ikiganiro nigeze nkora mvuga ko umunsi ministre bamushyizeho audience ya mbere ni yanje ariko nahise nifata nahise nifata kubera ko nkurikije imigirire n'imico ye n'imivugire ye ndi kubona ngiyeyo ntago yanyakira nk'umunyarwanda ngo anyakire nk'umunyepolitike ahubwo nkurikije imivugire n'imikorere ye n'imibereho ye ndi kubona ko ngiyeyo nta nubwo sinzi ko yakwemera nuko ngirinjira no muri audience keretse cyakora byose birashoboka buriya ibyiza n'ibibi umuntu abashobora kubikora icyagihe icyo ari cyo cyose ineza n'inabi umuntu abashobora kuyigira igihe icyo ari cyo cyose kimwe nk'uko nagiye muri ribu nkagaruka mu gihe Karasira yagiyemo akaba ari mu kaga mu gihe Jay Polly yanyuzemo akaba yapfuye n'uyu mugabo bahaye ministeri ngiyeho ngira indwara si indwara ariko kugira ngo ntagire inzika umuntu ndi kubona bitari byiza ntabwo njya mubika buriya n'amazina ye ntabwo nkunde ko yabika ntabwo ari ukumwanga pe cyakora mpamagaye ati Rashid ngwino tuganire tujye inama wari wasabye no ministeri wari wumpamagaye nagenda tukaganira kandi arebe muri comment z'ibiganiro byose natanze nka 98% baba babishyigikiye ariko njye mbona ko igihugu cyacu cyasubiye inyuma ministeri ni byiza kuyishyiraho ariko kuyihuriya mugabo hari abantu batazajayo cyangwa se wenda bazajayo wenda barahari ariko bitewe n'amagambo yavuze kera n'imyitwarire yagize kera ntabwo ariwe bagakwiriye kuyiha ariko nubwo wenda hari ibintu bavuga amagambo yavuze n'iki hari ibyiza yakoze yagezeho hari abavuga ko iriya ministeri yabashije gukora ibiko iriya komisiyo yarayoboye yabashije kugira ibikorwa ikora cyane nko gushyira amateka ku murongo ku buryo banavuga ko rwose kuva igihe jenoside yatangiriye kugeza igihe tufungiraho icyunamo ku itariki enye z'ukwa karindwi bavuga ko uyo minsi yose igifite igisobanuro cyayo mu buryo bw'inyandiko mu bushakashatsi bavuga ko rwose byageze ku ntego nziza nta bindi wowe ubona se byaba byaragezweho nawe bishobora gupfundikira ibyo bibi hari ibyiza yakoze byanze bikunze hari ibyiza yakoze ariko impamvu navuze gutyo nyine nk'ubu urabona mbese hagiye kuzavuka ikibazo kuri Hakuzimana Rashid wari usanzwe yisanzura akaba yahawe imipaka Hakuzimana Rashid wari usanzwe yisanzura avuga buri kintu kandi yakivuga ati genda ukireba aha ubwo habaye imipaka iyo mipaka rero bwana muyobozi wa Umubavu TV kuko uriya yari yoboye CNRG ni Commission Nationale pour lutter contre le génocide sibyo kandi genocide barambwiye bati nabivuzeho urumva rero uriya mugabo muri bimwe bakuje kuvuga nyine gutangiye kumenesha amabanga navuze abanyamakuru nyine nuko ubwo nawe nshabara kuguhindukiza mu ikoro nkavuga ngo nawe gisubize ugasanga kibaye ikibazo ariko uriya mugabo muri make nyine ibintu byose biranditse we ni ko abona ko byose byanditse sibyo we arabona n'abandi bantu bashobora kubona ko ibintu byose kuva muri biranditse ariko ngenda kubwiza ukuri ntabwo ngiye kugira ibindi bintu mvuga ariko buriya washyiraho undi muntu akavuga ati nawandika
burya hari ibindi byagenda cyomekamo hagati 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 mu byo yanditse kuva ku munsi wa mbere kugeza ryari hari ibintu byinshi byagenda bicomekamo hagati bicomekamo hagati ugasangana none kandi nabyo bifite ibimenyetso noneho tukabona akakazi yakoze yego yaragakoze ariko hari yarasibye hari bimwe yasibye yarahinze ntiyatabira yarameshe ntiyateri pasi yaravuga usese ntiyanika ibintu nk'ibyo ngibyo ariko utanyegereza igikuta muvandimwe ari ahantu harakaze nawe ntukajeyo urumva we zana ikindi kiganiro jewe nishimiye ko ministeri yabonye uyiyobora ariko umuntu uyiyoboye muri jewe nka Hakuzimana Rashid umunyepolitike uri mu Rwanda navuga ngo uruhande runini ntavuga rumwe na leta nubaze nabandi banyepolitike ntumbaze njenyine ugende ubaze nabandi ndahamya ko hari abo tubona kimwe ko u Rwanda buriya mu bumwe n'ubwiyunge twasubiye inyuma kandi bikomeza kubimbaza katwigire ku bindi abantu wibasubiza ku mavi urumva ba Safari Joseph wituma yongera kwandika mbabarira ibyo reka tube tubyihoreye tuzaganira nibindi kandi Hakuzimana Rashid mfite ibintu byinshi nabagwira biryoshye iyo mugabo je ntago nishimiye kari we bahaye ministeri kubera ko mbona ko igihugu cyahombye impamvu nuko hari abantu batazamwibonamo nubundi nitwabona umuntu abantu bose bakwibonamo nibyo sibyo nta nubwo twabona marayika waje kuyoborera ya ministeri ariko mu banyarwanda bari guhitwamo ngo hatoranywemo umuntu uje kuyoborera ya ministeri leta guverinoma kiriya kintu ntago kuri jewe mwakoze akazi nkuko bikwiye ariko ndukosora navuga ngo ku giti cyanje nka Hakuzimana Rashid umunyepolitiki iri hano ni 20% y'amanota y'amanota ni make cyane ariko reka tuyihorere reka nta hari abantu batazamwibona mu pe kandi wenda muje no muri comment nyine hari ababyishimiye kubera ko nubundi bari basanganywe nawe mutiyo imwe mu murongo umwe mu gihe twifuzaga kwitiyo bitabitiyo niko navuga none wakaba ahantu hasanzuye ku buryo buri muntu ajayo ariko nkaje nahise nifata ndavuga ni bitewe n'ibyo nanabwiye muri ribu none si ubu ngubu nzamubwira ngo nje kugira gutya na gutya oya navuga nimbi mubwira rero aha reka tumuveho twigire rero kukujya kwitaba kuri ribu uvuyeyo ugeze mu nzira twumvisha amakuru ngo bashatse kugushimuta iyo nkuru yimeze ite byagenze bite ninde wari yo gushimuta nkuru murayisanga kuri Rashid TV muyisange no kwishema TV ariko hari abantu banywanye bitavaho na umubavu TV gusa nimuteka tuvangure nubundi kuko nje wico mparanira nuko abantu dusangira byose hari umugabo wacuranga ngo sangira byose na bose nanje hari genza bakubitira karirimbi kuri Rashid TV kuko ndi mu muhanzi mumbaze uyu gisupusupu ariko ndi kugenda n'amahoro ndumva mbese mvuga nti Imana yanjye numva mpima ibiro byinshi nari maze iminsi ntarya mfite impungenge n'abana banje ndabataye mfite akana gatoya numvaga nabyayimvuye muri gereza papa ugiye hehe ndaje reba kumwira umwana ngo ndaje ntugaruke si ikibazo ariko ntashe none ndumva ndi umwana wanje ngiye kumugurira biskuit muterure nongere mushire mu gituza ngize kugitega bona nyine njya mu kuri toilette kuko hari mu murenge ni iwacu w'abaturage bose kubera ko nta n'imisarani iri mu mujyi ndakangura uyu mugabo uyoboye umujyi Pidanse Rubengisa mu gihe hari gahunda yo kunoza umujyi ndagushima uburyo urimo ubikora ariko mu buryo bwo kugira ngo umujyi urusheho kuba mwiza uzanyegere nkwere kumushinga azanyegere mwere kumushinga barayitwara nicyo kibazo cyanjye ngasigara ndi umushemeri ariko n'ubu Hakuzimana Rashid mfite umushinga mwiza urimo amafaranga ku buryo n'umuntu ahubwo kugira ngo tujya kuri tuwarete dutanze amafaranga ahubwo baje nagushaka kwituma nguze uwo mushinga ndawufite ariko ubu nyine biza ahangaha ariko ngiye kwituma ku murenge nsohotsemo ndagenda ngeze hirya umuntu azari kunyirukaho ngo ni Yesu w'umurenge ndabivuga muri make kuko handi hose narabivuze ngo barakundumye ku murenge ninde ukundumye ngo nje ndi umukozi w'umurenge nyereki karita ngo nayo abantunze gatoki ku mukozi ku munyerondo ni munyerondo ni ibiki ati ku murenge baragushaka ngeze ku murenge wenda
uzatanguranwa hari na Ishema TV kuko Ishema TV namurangiye umugabo wari ubandumye bafite inkovu hano mu gahanga n'umugabo byirushye noneho niwe wambwiye ngo nimpageze ngo ni ngo icara hasi ubwirira muzi njewe ni icara hasi ngo icara eh nabwira nabyuzire buretse turabireme inyo hagiye kuba skandari hano mu murenge ngwereke ibyo bidashoboka kandi burukunsaba amahane nta muntu utagira burya tewe nta muntu utagira ubugome muri we nta muntu utagira amahane muri we ubwo twebwe ibibi turabitsindagira tukabibika bikatugumamo ukabiherana umugabo rero abonye bimunaniye abashaka guhaguruka nga we na hari hari bunkange abona meze nk'ipoto cyangwa ndi umuntu yari bimwe bavuga ngo umuntu abaye ndiyuzuza urabona dendo bimunaniye rero haza akagabo kari karimo gacumbagira nakubwo ngo nakanyerondo niko na makuru nayamenye nyuma aya afite ubumuga bwo ayajya mwe muzarekeraho uze umuntu niba ari gucumbagira inshinga gucumbagira tuzayihanagure mu Kinyarwanda ijambo ubu si nuvuga ngo Rashid ni inzobe nzavuga ngo uramfobije ariko si ubumuga Nyesi muntu niba nita ibyo byose ni ntuza ayo na mayere twazanye yo kushaka kunoza ibintu nibyo ariko umuntu miwe mu gifaransa badutanze kuvumbura byinshi bakomeje kuba miwe na n'uyu munsi umuntu avegre utabona ni avegre umuntu ni impumyi nyine ni impumyi uravuga ngo afite afite ubumuga bw'amaso se ko hari umuntu umuntu ubudafite ufite ubumuga bw'amaso ariko atabona uzabitanga ariko nigeze kujya muri ari gitabo nigeze gusoma cya UNESCO nigeze gusoma igitabo bagaragaza uburyo hari imvugo zidakwiye gukoreshwa ubwo ibyo nabisomye ndimo naniga itangazamakuru aho batwerekaga imvugo umuntu ashobora gukoresha urumva ni ibintu biri ku rwego kuri UNESCO biri ku rwego rw'isi so kuba rero no mu Rwanda babinoza nkeka ko nta kibazo cyaba kirimo ariko buretse nkubaze urebe ukuntu ikinyarwanda kiri kugenda gipfa nuvuga ngo umuntu afite abana n'ubumuga bwo kutumva ubwo nuvuga ngo akaba afite ubumuga bwo kutumva kuko anytime ashobora kumva nyine none se icyo nari ngiye kukubwira ubumuga buravurwa bugakira sibyo ariko noneho ibyo waremanywe kamere uzabana nabyo ukarinda upfa kuko nta kundi byagenda tukwiriye gukomeza kubyita gutyo uti kubera iki nk'umuntu bavuze ngo afite ubumuga bw'uruhu wamenye gute niba ari nyamweru cyangwa niba ari umuntu warwaye zona ugende urebe kuri YouTube hari umwana uri kwiharangura n'icyuma kubera ko ku mubiri we hajeho ibintu bimeze nk'amabuye ko nawe afite ubumuga bw'uruhu abo bantu bose ntitutasobanura ngo umuntu afite ubumuga buteye gutya ntabwo ikinyarwanda kiri gupfa umuntu niba ari nyamweru ni nyamweru ariko noneho ahubwo wowe wagize amahirwe yo kutaba nyamweru bizirikana umugurira amavuta umuntu aracumbagira sibyo umuntu agenda acumbagira yaramugaye ukuguru inyungu yo kugira ngo tumenye kuri ya muntu ari gucumbagira ari gutera isekuru ibintu nk'ibyo nuko naba ari buze njewe ndi muzima kuko icyo ndi bumumarire ni ukumuha umwanya buretse ndangize umuntu ni impumyi icyo ndi bumumarire njewe kubera ko ari impumyi nje nkaba naragize amahirwe ndi muzima ndamugurira ya nkoni yo kugenda barebesha bakorakoze kandi namuyobore mujyane mugeze aha ndi kubona atari bubone rero amayere yo kuvuga ngo UNESCO twicanye idahari siyo muri Loni ntibari baraha ibyo birumvikana ikinyarwanda cyacu kigiye kuzapfa indimi zose usanga hari amagambo amwe tuzagera igihe tuvuge ngo ni amagambo morte kuko habaho uziko habaho indimi morte indimi zapfuye tuvuge ngo aya ni amagambo yapfuye kandi ari amagambo ikinyarwanda cyacu gikenye abarundi burya baturusha gukunda ururimi rwabo iradiyo bazi yariyo ni insamirizi sinsamirizi kuko twicaye ahangaha ya komisiyo bashizeho ngo y'ururimi n'umuco imaze iki impamvu nk'ubu ngubu sinzi umuntu mwagereye ikiganiro uvugamo ijambo ryitwa gutera isekuru noneho ndakakubwira akantu kabayo muri gurupe imwe umwe mu banyamakuru yaranditse aravuga ngo ariko ngo nk'umunyamakuru ubwo yari ari gusaba komisiyo y'abafite ubumuga ya hano mu Rwanda irahari yari ari kubasaba ngo babakurikirane wowe n'uwo munyamakuru ngo kubera ko mwapobeje
Oya kwa matara kuni chira na wamu gore wamu buyobozi bwo mugi wa Kigali. Wavuze ngo abantu bamugaye mu mugi wa Kigali ni umwanda. Arahari. Kuba taramukurikirana ariko tuzaga tuzahagaragara kubera kuntu situation tuba turimo y'ukuntu tuba turi suspect no kuvugwa ibi no gukekwa ibintu donc bisakugira ngo nibyo ngibyo umuntu abigaragaze ko bifite uko bivugwa kugira ngo twemeranye nibyo ngibyo uko ni ibintu ibintu birenze umwe muri demokarasi la majorite cy'ikonte n'ubwo twatutabyemera la majorite cy'ikonte abahutu ko bari hanari benshi bakitwaza ngo nira majorite ibyo ntago tuzabigenderaho turi kuvuga muri muri demokarasi muri demokarasi si none se n'ugusanga ubu bitanemewe ariko muri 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 umva muri la majorite cy'ikonte abantu bashobora kuja mu nteko ishinga amategeko ari benshi bagize ishaka ribi none bo bakazakorera ibikorwa bibi ariko abakeye ari bo beza ugasanga ibikorwa bibi byarusa ubwizi byinshi ntago ahubwo turebe cela realite cy'ikonte ibyo la majorite cy'ikonte je ntago njya nyemera kuko experience ifite hano mu Rwanda abantu bitwaza ubwinshi bakaja gufata imipanga bakaja ku mabariyeri narwanye nabyo ko byari biri ntago njye ne konte para sur la majorite je compte sur la realite c'est la realite qui doit compter realite rero nuko uwo mugabo yateraga itsekuro gutera isekuro mu kinyarwanda no gucumbagira abantu bacu bazakubaze abana bacu abana babo bazabaze ngo gutera isekuro niki bayoberwa ibyaro bye kandi ari kinyarwanda bashobora kuba badashaka ko bazabimenya tuje kuri realite ki doit compter twekuja kuri maje reka twa gutu murongo twagira ngo turebe ubwo bizaba wenda n'indi debat dushaka nokura nuko njya kubiganiraho twabishakiye n'ibindi bibishyigikira kugira ngo ataza kugira nabandi bakabitanga ibitekerezo mu buryo bwagutse abwo twigarukire umugabo waraje ubwo twari tugeze kuri wa wundi ngeze ku murenge nyine ni wowe ni wowe uruko nago njya nyoba eh ariko ubwo nandi kugira ngo banze ngumvishe ko tutagomba guta ikinyarwanda ngo tukite mu mwimerere wacu muri kamere yacu kubera ko ngo abandi banabo babigize gutya kuko abandi babigira gutya baradutanga mu ndimi zabo ngo gahaye urugero rw'abarundi iyo hadutse ikintu bafite inteko igenda ikiga bakavuga tuzaje tukivuga gutya ariko uyu munsi ipantaro si kinyarwanda ishati si kinyarwanda ingofero si kinyarwanda inkweto si kinyarwanda ikariso si kinyarwanda ikiyiko si kinyarwanda imodoka si ubusiru kumva ikinyarwanda cyacu noneho nibyo twari dufite turi kujya kubita ntago rero njyewe nk'umunye politike nshigikiye ibyo bintu ariko ngize ku murenge nyine uwo mugabo ucumbagira ubwo mvuge hariya ngo ufite ubumuga bwo bw'ingingo bw'ingingo si none niba ari umugongo niba hari niba ari ngo ni uburyo bwo kubaha icyubahiro icyubahiro namuha icyubahiro icyubahiro namuha nuvuga uyu mugabo arimo aracumbagira niba agiye avuye Nyamirambo ugiye hehe ngiye Kacyiru akira amafaranga tega tega ugende ugereyo vuba niyo nico cyubahiro namuha ariko hari n'abafite bameze batyo bafite ubushobozi nyashobora nanje no kumfasha cyane ariko ibyo ndimo mvuga kumuha icyubahiro ntagara kubona nyamweru uruhuru rukwangirika ngo umubwire ngo afite ubumuga bw'uruhu wicireho kandi unyuze ku iduka ry'amavuta uzi n'umuti ushobora kumworohereza icyubahiro nje namuha ni ukugera nkagura icupa ry'amavuta nkavuta aya mavuta agenewe runo ruhu none muvandimwe akira icyubahiro naha umukobwa wa nyamweru ndamushima umugabo mana umukobwa turamufite nje ndamuzi ntago ngiye kumuvuga hari wenda tabona abantu bataje kumusura ariko yaravuze ati mu byukuri nkurikije kuba naravukanye uruhu rumeze gutya ndi kubona ntazabona umugabo none wazanteye inda ariko nari baranaje nkagira umwana ni nkurizwe hano muri karitsiye kandi ryoshe umugabo aramwemerera amutera inda babyarana n'umwana n'uyu munsi aramufasha kandi yabyaye umwana utari nyamweru udafite uruhu rw'umweru ariko icyubahiro naho umuntu wagize ibyago byo kuvukana kandi ukatameneze neza kuri we nuko kareba nkavuga nti mana byeye ko ntavutse gutya ubwo reka nshireho ituro uyu muntu ubwo ari kugenda mu kagare kakaba kamaze gusaza njye mfite amafaranga reka mugurira kandi kuko hari abantu bafite ubumuga utashobora gusobanura ugasanga afite ibyo twita ubumuga hano na hano n'amaso n'amaguru n'akaboko none se zamwita ngo afite ubuhe mu mbuga ariko ndi mu murenge uwo mugabo yarambwiye ngo nicare uwo nguwo rwo gushaka mvuga ngo afite ubumuga bwo gucumbagira hanyuma
ndamubwira nti ariko se bimeze gute yari yanambwiye ruguru ngo ngubone ibirenge byerekeye ku murenge ngo tambike ibirenge bya ku murenge ari abantu nitutareba neza bashobora kuzitwara nk'abakera bakoze amahano kuko nyine ndi kugikuta nk'abakera bakoze amahano abantu bashobora kwitwara gutyo kubera ko niko imyumvire yabo n'uburere biri niho nahereye nsaba gatabazi aho ngaho mpavuye ko gatabazi ndamuburiya gatabazi buri yo bawo nyumuyobozi ukumva nuko ari mavuga ukabona ukunda ari gukemura ibibazo by'abaturage niyo yakwirengagiza icyaro ko ruvuga ati uyu mugabo n'umuntu w'umugabo nabona gukunda ari gukemura ibibazo ariko wendi cyanje ntiyayigeza gikemura ariko nkabona ko mbese arashoboye kuba barayihaye nka buriya Minaroc kuyiha gatabazi nyine uwari uriho nawe ntiyarayiyoboye nabi ariko yari yatangiye kuzanamo ibintu bitari byiza ngo ibyiciro by'ubudehe bya A na B na C byaveho ubundi yoya hari hari ikiciro cy'ubugere cya mbere ni cya kabiri ni cya gatatu ukavuga uti ndi mu cya mbere ariko ngo A na B na C nje ntekereza ko birani biri mu bintu ntishimiye gatabazi Jean Marie Vianney rero ndacamusaba izi nzego z'umutekano zidasobanutse zantangiriye nanga nawe azajeyo ni mu murenge wa Gitega ni iwacu muri Nyarugenge azaje avuga ati umuntu w'umunyepolitike witwa Rashid kavuga ibi nibi ku Mubavu TV no kwishema arabesha niba tabesha mwabitewe n'iki ariko iyo umuntu twebwe icyo tumaze gukunda leta n'ukuyereka tudiha n'abantu biri gukorwa nabi none wo leta kagenda ikabikosora twese ducecetse se n'ubwo nyine muri ribo barambwiye ati ndetukubwiye ngo ceceke ariko twese ducecetse umunyamakuru agakubitirwa Nyagatare ntibimenyekane umuntu akarasirwa Rwamagana w'umusore ngo irondo ntibimenyekane nako ngo agapfukamunwa ntibimenyekane umuntu umugore bakamupakira mu modoka bakamwambura ibitenge akirikana n'amakariso ngira ngo warabibonye ntibimenyekane umupolisi bakamukubita urushyi undi munwa unakamwambura imbunda bari abapolisi ndabashima cyane kabe aho ngaho rwose nashimye polisi ariko ntibimenyekane igihugu cyajagarara ni gutyo rero jewe nageze aho ku murenge ariko ndashima umukobwa wagoragayemo uriya mukobwa niwe bagahaye promotion kuko yagaragarije imbuto kubera ko yaraje aravuga ati niki kibaye ni iyi service bakwambuye ni iki bataguhaye aravuga ati sibungubu Rashid ntago mumuzi abantu ntago mumubona kuri YouTube niba ari hano nimwe mumushinzwe none se muramubumura kumufata afata iki barampenda henda n'umukobwa gutya unanutse unyororotse neza ureba ukongera ugakebuka kareba ariko haza n'undi mugore nawe munini ewa ufite hasi mbese utareba ati bati Rashid ni ibiki njimitwe nuko abagore aribo bari gukomeza kwera imbuto baramerekeza nditahira ngayo ngo urugo rugendo rwanje rwo rwa ribu na Nyamirambo ariko Gitega yarambihiye nongere mbwira uriya mugabo n'undi muntu wari we wese wa wundi unyaduka ibintu yewe hariya ku Gitega duhanganye n'intera hamwe nubwo bambujije byo ngiye kubivuga mu buryo buri positive ariko ni ukuvuga amateka umuntu aba yaranyuzemo tuturutse mu biryogo twagira mu ngufu se agiye kwiyama gukora mitingi kuri Stade Regional ya Mahoro iyo gusiba ibyo Karamira Frode wari yari yavuze ngo Hutu Power kuko ntibavugaga rumwe kandi bari mu ishyaka rimwe ba intera hamwe zafunze bariyeri hari ku Gitega twebwe abajideri abajideri y'urubyiruko rwo mu yandi mashaka ya opposition ndimo turagenda tuja kuvana hiyo bariyeri ngo uwo mugabanyureho aje gukora mitingi kuri Stade Regional tuahurira n'intera hamwe aho ngaho gaze lacrimogene baraziduteye ubungewe zangeze mu mubiri umuntu agahagara akicara mu ntebe akambwira amagambo mbese nanga akaja kuri Twitter kuko bamuhaye telefone ngo Rashid ngo akaja gutwitingiriya hejuru ngo akabimanika ngo ariko aho ngaho kugitega bahakosore kuko ntago yameze neza Rashi turagushimiye ku mwanya waduhaye kandi dushimire n'abakurikiye ikiganiro mwese murakoze cyane bwana Theoneste Nsengimana kuba wantumiye muri iki kiganiro nyine abantu bari bafite amatsiko yo kumenya uko byagenze ubona komerekeje mbabarire Rashid niko nteye nshobora kugukomeretsa ngira ngo ni wowe wigeze kuvuga ngo igisebe ngo uragikanda ngo ukakibabaza kugira ngo kikire burundu ariko ubona komerekeje mbabarire kandi niba navuze ibindi bintu wenda niba ribu iri kubona mu kayunguruzo kanje ndongeye kagonga igikuta sinabigambiriye nuko muri nje nshimishijwe mbatuwe no kumva ko twaba mu gihugu umuntu atagenda yunitse umutwe umuntu atagenda ari kuvuga ngo baranteruye baranyishe
ndifuza igihugu gifite umutekano gifite ubwisanzure muri byose ibinyamakuru bigakora haboneka ikosa abanyamakuru bari turangiye tukarikosora abanyepolitike tugatanga ibitekerezo banjewe baingabire ba Mugabe ba Dr. Kayumba n'abandi tugatanga ibitekerezo kugira ngo igihugu cyacu kiryohe bityo mugira amahoro.